Uwiteka Imana, Uwiteka Nyiringabo, igitondo cy'uyu munsi nje imbere yawe, igitondo cy'uyu munsi nje imbere yawe ngushima, igitondo cy'uyu munsi nshimye izina ryawe ryera, nshimye izina ryawe rikomeye. Uri Imana igira neza, uri Imana ishobora byose. Nshimye ineza yawe, nshimye urukundo rwawe, nshimye gukomera kwawe. Igitondo cy'uyu munsi Mwami Imana Nyiringabo, ndabyutse nzamuye ijwi ryanjye numva birakunze, ndabyutse Mwami ndambuye amaguru numva birakunze, ndambuye amaboko Mwami nguhereza icyubahiro, ibyo nabyo mbona birakunze. Umutima wanjye Mwami uragushimye, nshimye izina ryawe rikomeye, nshimye kugira neza kwawe. Wabikoze atari uko hari icyo Mwami ndusha abandi, hari ababikoze ibyo ngibyo biranga, hari abaryamye ariko bakaba bakangutse bisanga bari mu bitaro, hari abaryamye ariko Mwami aka kanya bakaba barimo birukanka induru ziri kuvuga. Ariko Uwiteka Nyiringabo Mwami wanjye, igitondo cy'uyu munsi ndagushimye kuko Mwami ndi amahoro. Ndagushimye igitondo cy'uyu munsi Mwami wanjye, meze neza. Igitondo cy'uyu munsi Mwami, ijambo ryawe ryarambwiye ngo isengesho ry'umunyabyaha n'urusaku mu matwi yawe. Uteganya gukora ku ngoma rero, igitondo cy'umunsi nciye bugufi imbere yawe, uranze uransobanukiwe, aho ngenda hose urandeba, ibyo mvuga byose ubyumva, nta na hamwe ho kukwisha hari Mwami. Uranze uransobanukiwe, nanjye ngende ku ijambo ryawe, umutima wanjye urisuzumye, ndangije kwisuzuma nsanga ndi umunyabyaha. Niyo mpamvu nciye bugufi imbere yawe Data, igitondo cy'uyu munsi reka unyeze, reka untunganye, reka Mwami wongere kunyezesha amaraso ya Yesu Kristo yamenye ku musaraba ubwo yabambwaga ngiye nkabamburwa. Reka Mwami kino gitondo cy'uyu munsi wongere kungirira impuhwe, wongere kungirira neza, nongere ku mwana wawe, unkure mu gitabo cy'abarimbuka aho gushyira mu gitabo cy'ubugingo. Ndagushimye kutari nk'abana b'abantu, ndagushimye mwana w'umuntu gukorera ikosa yarangiza akanga kukubabarira, ndetse yarangiza akaguca, akanakwirukana, akakwibagirwa, akanagusiba, ariko wowe ntabwo ari uko uteye. Niba mushimye imbabazi zawe Data, urakoze Uwiteka Nyiringabo. Mwami Imana rero nyemerera Data, reka nkwereke umunsi wa none, igitondo cy'uyu munsi Mwami, reka Mwami nkuheragize Mwami, nishyize mu biganza byawe, ngiye kujya mu mirimo yanjye ya buri munsi. Uwiteka njya guhora ku ngoma, ariko uhagurukane nanjye, reka ugendane nanjye, njya guhora ku ngoma, ariko ube mu ruhande rwanjye. Akazi k'uyu munsi nakakweretse Mwami, reka nkaboneremo umugisha. Akazi k'uyu munsi Mwami, reka utegure imitego ya Satani, aho ndi bugende hose Mwami, reka abe ndi kumwe nawe. Aho ndi bugende hose Data, reka nze kuba ndi kumwe nawe Nyiringabo. Aho ndi butambuke hose Mwami, ntambukane n'umugisha wawe. Aho ndi butambuke Mwami, ntambukane n'igikundiro cyawe. Aho ndi butambuke Mwami, ntambukane n'ubwiza bwawe. Ndategura imitego ya Satani, Satani aho yaba anagiye hose, aho ngaho ndahategura mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ryawe rirambwira ngo ibyo tuzazirika mu isi no mu ijuru bizaba biziritse, kandi ibyo tuzahambura no mu ijuru bizahamburwa. Ndahambiriza imbaraga z'abadayimoni, ndahambira kuhora hose kw'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka Nyiringabo Imana, reka uyu munsi ube ari wowe undengera, reka uyu munsi mbone ubwiza bwawe, reka uyu munsi mbone icyubahiro cyawe, reka uyu munsi mbone gukomera kwawe, reka uyu munsi urebwe amashimwe akomeye ku buzima bwanjye mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka Imana njya guhora ku ngoma, gendana nanjye Mwami, nkweretse urugendo rw'umunsi. Uwiteka Mwami ubane nanjye, Uwiteka Mwami njya guhora ku ngoma, ukomeze kungirira neza, mbone neza yawe, mbone urukundo rwawe. Reka uyu munsi Data nkumve, reka uyu munsi Data nkubone, reka uyu munsi Mwami uba ari wowe mu ruhande rwanjye. Reka uyu munsi Mwami uba ari wowe ungirira neza, kuko ndi kumwe nawe Yesu, mba mfite byose. Ndi kumwe nawe Murengezi, murumva nkomeye. Ndi kumwe nawe Data, ndi ku rutare rukomeye. Ndi kumwe nawe Yesu, nugamye ku giti cy'inganzamarumbo. Ndi kumwe nawe Yesu, urengamo inkingira. Ndi kumwe nawe Yesu, uyu munsi wawe umunsi w'igitangaza. Ndakwinginze njya guhora ku ngoma, bana nanjye kandi ugirire neza, urushaho kundengera, ugomeze ubuntu bwawe, ugomeze urukundo rwawe, ukomeze kungirira neza, umpaze kuraba. Njya guhora ku ngoma, sengeye abantu bawe Data, sengeye ubwoko bwawe Data iki gitondo.
gitondo hari abarwaye, nabivuze ngo njye nabyutse birembera, navuze ngo hari abagenze biranga, ariko Uwiteka ajya gukora ku ngoma. Abo bose ndabasengeye, abari mu nzu z'imbohe, abari mu bitaro, abari mu buhungiro, abari mu data batari muri kondisiyo zimeze neza uyu munsi wa none, ab'igitondo cyabereye kibi, abo ngabo ndabasengeye, niko ubahe kwihangana kandi ubahe kunesha mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze kuri ubwabo ugize neza kandi wumvise gusenga kwanjye, bisabye nizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen.